Nongeye kukwifuriza ibihe byiza, wowe nshuti muvandimwe, nawe mushiki wanjye ukunda kumva amateka y'indirimbo zo guhimbaza Imana. Tugiye kumva amateka y'indirimbo yitwa ngo "Murinzi we menyesha igihe, mbese iwacu ni imuhero". Yapfuye afite imyaka 27 y'amavuko, kuko yari yaravutse mu cya 828, maze yishwe n'indwara y'igituntu apfa mu cya 855. Yavukiye muri Amerika ahitwa West Wilton, Hampshire. Umwari witwaga Anne Rebecca Smith wahimbye indirimbo yitwa ngo "Murinzi we menyesha igihe, mbese iwacu ni imuhero", ayihimbana ukwizera, adatinya, adacogora, kandi akomeza abantu benshi bari bacogoye. Kuki isaba abantu benshi bari bacogoye, bananiwe, badafite ibyiringiro? Ubundi uyu mukobwa witwa Rebecca yari yarabatijwe mu itorero ry'Ababatisita afite imyaka 10, ariko Rebecca n'umuryango we baje kuva muri iryo torero ry'Ababatisita n'imyizerere yabo, maze ajya muri muvoma ya Mireri, uwavugaga ko Yesu yagombaga kuza mu cya 844. Ariko ku itariki 22 Ukwakira mu cya 844, Yesu ntiyagarutse nk'uko ba Mireri babivugaga. Benshi basubiye inyuma baracogora, nyamara Rebecca yaje kuguma mu itsinda rito ritacogoye ngo risubire inyuma, maze akomeza kujya mbere. Mu gihe benshi bihatiraga gukoresha impano zabo, Rebecca nawe yashyize imbaraga mu gukoresha impano y'ubusizi no kwandika indirimbo nyinshi zitandukanye. Uyu mukobwa muto yageze ubwo ashyirwa mu mirimo itandukanye, nko mu macapiro atandukanye. Ariko mu gihe gitoya Rebecca yaje gusezera kuri iyo mirimo, yisubirira mu rugo kubw'indwara y'igituntu, ari nayo yaje kumuhitana arapfa. Ubugingo bugufi bwa Rebeka bwari ubuhamya bwo kwizera kuri benshi, maze Rebeka afatanije n'igitabo cy'Abaheburayo 11 umurongo wa 14, ahavuga ngo abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo. Maze Rebeka ahimba indirimbo ikomeza abantu benshi bari basubiye inyuma, ndetse natwe idukomeza muri iki gihe. Indirimbo ibaza ngo "Murinzi we menyesha igihe, murinzi we menyesha igihe, murinzi we menyesha igihe, mbese iwacu ni imuhero?" Ati ijoro ryijimye cyane, ariko buracya. Ntukarire, gumya ugende, nturorere kwiringira kugeza igihe uzasohora mu munsi uhoraho. Murwanyi we, cyo mbwira nawe. Asubiza yitonze ati intambara igiye gushira, guma ku rugamba, wibabara, ihangane, wireke imirimo yawe, kuko tuzabona ibihembo tumaze gutsinda. Ndacyabaza ibyaremwe byose, binsubiza bitya biti iyi si igiye guhanguka, haza indi idashira. Ntukarire, ibimenyetso byerekana aho tugeze, kandi ibintu byose byaremwe biritegura impanda. Imuhira ubu ni bugufi, tunezerwe mu mitima, duhumure ko tuzakira dushira agahinda. Ntukarire, tuzabana, amakuba azaba ashize, ntabwo tuzabura amahoro mu rugo rwa Data. Ngayo amagambo akomeye Rebeka wahimbye iyi ndirimbo yifuje kukubwira, nawe ujya ucika intege ugasubira inyuma, ariko arakubwira ati amakuba azaba ashize, ntabwo tuzabura amahoro mu rugo rwa Data. Rero gumya ugende, ntucogore kwiringira, kuko tuzabona ibihembo tumaze gutsinda. Yari Jacques Lameke Niyo Mukiza. Imana iguhe umugisha.